Ese ukunda ibiganiro bya Nana Naomi Irakoze bya hano kuri Sek Channel? Iyi channel ya YouTube bikugezaho amavideo atandukanye ariko ayanjye akaba agendanye n'urukundo. Niba ari byo ndakwishimiye cyane kandi nanjye ndagukunda. Niba ari ubwa mbere ugiye no kumva ibiganiro byanjye nawe nguhaye ikaze. Kandi nkwifurije kujya ukomeza kumva ibiganiro byose ntanga hano kuri Sek Channel bijyanye n'urukundo. Aho tugira abantu inama bayitugishije, aho tuganira ku masuje atandukanye afasha abantu mu rugendo rw'urukundo, aho dufasha abantu bashaka abakunzi, tukagenda tubavuga hano muri video, abumva babimvisemo bakatubwira tukabahuza bakagerageza urukundo bakareba. Shimira by'umwihariko cyane abantu mwese mumaze kwinjira muri iyi gahunda, munyandikira kandi mukanyibwira neza, mukambwira ibibaranga, uko muteye nyine ndetse n'abamwifuza uko baba bameze. Nawe rero niba wifuza umukunzi bigenze gutyo, wanyandikira kuri Facebook yanjye Nana Naomi Irakoze Mugaragu, umbwire byose uko wumva uteye, haba nyine physically cyangwa se inyuma ibigaragara, ukureshya, imyaka, icyo ukora, ibintu nk'ibyo wumve ko wifuze wese. Urangiza unambwire uwo wifuza nawe ibyo yaba yujuje. Hanyuma nihagira uwiyumva muri criteria zawe akumva ahuza nazo, abe yambwira mbahuze. Nawe nta handi ambwirira, ni ukugaruka kuri ya Facebook n'undi akambwira ati umuntu runaka ndumva bivamo duhuze. Kuba wabimbwira kuri video hano kuri Sek Channel njye simbikunze, kubera ko ushobora kuhashyira contact ugahamagarwa n'abantu utari witeze cyangwa se badafite gahunda. Ibyiza numva waza inbox kuri Facebook yanjye ukaba ariho umbwira uti jewe umuntu umeze gutya na gutya numvise bivamo, ukama contact zawe kuko nawe aba yampaye ize, nkabahuza mukivuganira hanyuma tukazareba icyo bibyara. Courage rero ku bantu batangiye kugenda baganira nyine ngo barebe ko urukundo rwavamo, nizeye ko bizagenda neza. Icyo nzakora nzayankora follow up, menye ngo bimeze bite, bigeze hehe, ese rwa rukundo rwaje kuvamo, ese rurakomeye, rufite ahantu ruzagera, ibintu nk'ibyo ngibyo nzagenda mbikurikira menye ahantu bigeze. Kandi namwe nyine ntimukange kure, mujye mukomeza mumbwire muti dore ahantu bigeze, dore ukuntu bimeze gutya na gutya, munambwire uti warakoze mare, kamba nabaye marene. Mbaye ikaze rero no muri iyi video tugiye kuvuga ku mukunzi wacu watubwiye ko ashaka umukunzi cyangwa se akeneye umuntu bakundana. Ni umukobwa ati hey wiriwe ute, nitwa, ahita nyine yivuga amazina, ntabwo ari ngombwa ko nyavuga, nzayabwira uzamwiyumvamo. Nanjye ndashaka umukunzi, pima ibiro 50, sindi munini sindi na muto, kandi nkaba mfite metero na santimetero 61, nkaba narize amashuri abanza nkayarangiza, nakurikiyeho nkagarukira mu wa 4 mu mashuri yisumbuye. Nkaba nshaka umukunzi wenda muremure kuri jye, utuje bitari cyane, niwe musore nifuza. Ikindi nkaba naravuye mu ishuri banteye inda, nkaba mfite umwana w'imyaka 2, amazina yanjye akaba ari kuri Facebook, nkaba mba iwacu kwa mama na papa. Nkaba nifuza umuhungu ufite akazi kandi akaba azi icyo ashaka mu rukundo. Sawa murakoze, namba yanjye ni ubwo na nimero yiwe abayishyizeho, ati ndabashimiye murakoze. Ndabaza ni wowe ukora iki? Uwo wifuza agomba kuba areshya ate, yarize cyangwa atarize? Ati agomba kuba yarize byibura, afite metero na 68 kandi akunda gusenga. Sawa murakoze. Ikindi abayakora byaba byiza cyane. Njye nkora ibijyanye no kwandika ku mipira, kwandika ku matasi no ku bikombe mu mujyi. Ndamubaza nti Kigali? Ati yego, kuko ubusanzwe njye mba kwirebero nkakorera mu mujyi. Nuwo mukunzi wacu rero, uyu mukobwa nyine watubwiye ko yifuza cyangwa se akeneye umukunzi. Umukobwa muto ko nabyita ko afite ibiro 50, hanyuma metero na santimetero 61, ngo yize amashuri abanza arayarangiza, yisumbuye agarukira mu wa 4 bamuteye inda. Bivuze ngo afite umwana, abitwa abafiyemera. Afite umwana ariko kandi ari proud yabyo, ntabihisha arabivuga. Aba kwa se na nyina nk'uko yabivuze,
ariko kandi si wa mukobwa uba uteze nyine ko bamuha byose cyangwa se usaba iwabo ngo abazanasaba n'umugabo atubwiye ko afite akazi ngo yandika ku mipira no ku matase n'ibindi ibintu nk'ibyo ngibyo murabizi bijya bigira ibiraka cyangwa se abakiriya benshi. Ndizera rero ntashidikanya ko hatabura umusore umwiyumvamo akaba yamwikundira akumva birahura, nkuko hari video duherutse kubivugamo igaruka ku mahitamo y'umuntu n'uburyo umuntu agira amahitamo ye ndetse kandi buri muntu agira impamvu ahitamo undi. No kuri uyu nguyu byakunda cyane, ushobora kumva nyine ari umufiyemere cyangwa se yarabyaye ukumva we ntiwamwemera bitewe n'amahitamo yawe, bitewe n'uwo ushaka n'ibyo ushaka, ariko hari hashobora kuba hari undi akumva nta kintu bimutwaye, ameze nk'umwe wo kuri ka kantu twahoze tugarukaho muri iyo video ati gusengera umwana biravuna, gusengera kubyara biravuna, ibyiza natwara uwo nzi neza ko yabyaye nkazaba ari jye winanirwa. Hari ushobora kuvuga atyo akavuga ati hari benshi birirwa bazikuramo, ukaba wamubona ukagira ngo ntigeze asamaho kandi yarasamye azikuramo, ariko uyu nguyu wenda wagira umutima yaremeye ava mu ishuri arabyara, umuntu akaba yabimukundira akavuga ati uyu nguyu iwana yabasha guhangana n'ikintu icyo ari cyo cyose ahuye nacyo atagize ibindi yangiza. Hari n'ushobora kuvuga ati ubusa umuntu utaranarangije segonderi reka se nabyiviramo. Hari n'undi uvuga ati jya amashuri nta kintu ambwiye, icyo mpfa n'umuntu duhuza nkamwiyumvamo nawe akanyiyumvamo kandi tukagendana mu rukundo tukabona biri gucamo. Hari ushobora kubivuga atyo, bamara wenda kubana igihe rwa rukundo rwa rwakunze bakabijyamo cyane ndetse bakaba babana, ugasanga aramubwira ati niba wumva wifuza gusubira mu ishuri risubiremo rwose, ugende uyirangize iyo myaka 2 wari utariga, urangize segonderi ubushobozi niba buhari na kaminuza uyige. Nkuko nanone hari indi video twabigarutseho, ntabwo abantu bose batize ari uko batabishakaga, hari igihe haba impamvu ituma kwiga bihagarara cyangwa se kwiga bikanga. Hariyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nugira amahirwe ukabona ubashije kujya mu ishuri, ukabona urabasha kwiga nta kibazo, minerval iratangwa cyangwa se bourse cyangwa icyo ari cyo cyose kirakorwa kugira ngo wige, uzajya ubiha agaciro kuko kwiga ni byiza ntacyo bitwaye. Igihe wabonye ubwo bushobozi bwo kwiga jya wiga, ariko kandi niba utize ntabwo ari ubuzima burangirira, ushobora gukomeza ugashakisha ubuzima no mu bundi buryo no mu gihe waba utarize. Icyambere ni ugufunguka mu mutwe ukitekerezaho, ukanatekereza no ku hazaza hawe. Hari bamwe bajya bishuka bati wacu turakize, simburara simbwirirwa, iwacu basize imitungo, ibintu nk'ibyo ngibyo ukumva nibyo uzubakiraho, kandi rimwe na rimwe muri nk'abana 7, 10 se bangaye, ibyo uvuga iwanyu basize cyangwa se ibyo uvuga biri iwanyu mugomba kubigabana. Ikindi ibyo ni iby'iwanyu si ibyawe, kandi iby'iwanyu ntabwo ari ibyawe wenyine, niba ufite abavukanye muzabisangira. So shyiramo imbaraga rero nawe ushaka ibyawe, witekerezeho, utekereze no ku hazaza hawe. Nugira amahirwe ukajya nko mu rukundo nk'uku nguku, unatekereze ku muryango uzakora cyangwa se ku muryango uzubaka. Niba wumva uri umusore cyangwa wumva uri inkumi ukaba ukeneye umuntu mushingana urugo, ejo bundi muzabyara, none se abana bazitabwaho nande? Bazitabwaho n'iki? Na bya bindi by'iwanyu wiringiye ntabwo byavamo. Ugomba gushyiramo imbaraga ugashaka ibyawe, ntabwo kandi ibyawe uzabishaka wicaye hamwe cyangwa se uruteze akaboko mwamaye ibi nibi, ese ko nshaka iki n'iki nta muntu wamfasha akagira gutya na gutya. Bisaba gukura amaboko mu mufuka, kandi ibyo ntibireba umusore ntibireba n'inkumi, bireba abantu bose. Buri muntu wese aba agomba gukora, udakora ntakarye. Buri wese aba akwiye gukura akaboko mu mufuka agakora, kugira ngo nuramuka ugiye no mu rukundo ntuzagenda ugiye gustress umukunzi wawe cyangwa se ugenda ugiye kumudepandaho. Niba bibaye ngombwa ko mubana ujye uhora wicaye aho ngaho, sheri nta munyu uhari, sheri se ko amavuta yanjye yashize, utuntu twose uhora usaba, oya, ugomba kwihagararaho. Urugo ruba rwiza iyo rufatanyijwe n'abantu babiri barwubatse mu bintu byose, kandi habe guhaha, habe gupanga gahunda z'urugo, habe mu buriri, habe hehe. Urugo ruba rwiza iyo abantu babiri bakundana bafatanye. Nibyo nagira ngo tugaruke rero muri video ya none, kwibutsa ko ari umukobwa wacu ushaka umukunzi. Nababwira ibimuranga, babwira uko ameze ndetse n'uwakeneye uko yaba ameze. Niba rero wumva wiyumvisemo, uranyandikira kuri Facebook yanjye Nana Naomi Irakoze Mugaragu nkuko
nayikubwiye umbwira uti uriya muntu namwiyumvisemo, gerageza umpuze nawe, mbahuze mutangire mugerageze murebe ko iyi nzira y'urukundo yabahira. Niba utarakora subscribe kuri Sek Channel yikore, kandi ugire amavideo yacu yose by'umwihariko ayanjye ajyanye n'urukundo, ukore like ndetse unayasharinge n'inshuti zawe zibashe kuyareba, zinakurikire ibiganiro byanjye byose. Ufite ikibazo, icyo ushaka ko tuganiraho, ukeneye umukunzi n'ibindi byose ushaka, urambwira kuri Facebook yanjye. Njye nitwa Naomi Irakoze. Rero mukomeze kugubwa neza, ndabakunda cyane. Bye.